Urwanda ruratera ntiruterwa. Iri jambo ryakomotse ku mwami Cyirima Rujugira wa kabiri wategetse u Rwanda hasaga mu mwaka w'1675 kugera mu mwaka w'1778. Azwiho kuba ari we warwanye intambara nyinshi zitandukanye, cyane cyane zashozwaga n'ibihugu by'abaturanyi be ndetse n'abavandimwe be. Cyirima Rujugira wa kabiri azwiho kuba yararongoye umugore mwiza cyane uwo bitaga Kalira, amwambuye undi mugabo. Ariko nawe ntibyamuhiriye, papa we Yuhi Mazimpaka yaramumwatse. Uziko birove kubunduza Rujugira ngo aze yime ingoma? Kabone niyo bombi baba ari abahinyi. Icyo dushaka ni ingoma yacu twasigiwe na sogokuru Yuhi Mazimpaka. Ibyo abiru bavuga babijyane mu ngo zabo bose. Ibi byose n'ibindi nababwiye muzabisanga muri filime twise Ntiruterwa. Ntihagira agace na kamwe kazabacika.